tariki ya 8 kuwa mbere rero niho mu byukuri Yesu Kristo yanyigaragareshe kandi noneho ntabwo ari wa musungu w'umweru ntabwo ari wa muzungu w'umweru ni ikiganza ubona kiba kiriho urumuri nyine no musore mwiza ubengerana yafashe mu kiganza cye agishyira ku cyanjye ikindi arakirambura avuga ati jyewe Yesu Kristo Nazareti giranye nawe amasezerano kuri uyu munsi ko ntazaguhemukira nambwiye ati ikizingo cy'amahano cyo kintu cyambabaje niba ari byambabaje umusaraba ntiwambabaje nk'ikizingo cy'amahano cyukuri jyewe mfite abana barindwi mama umbyara yarangije yavuye muri ubu buzima yaratashye ariko muzehe haracyariho nkaba rero muri urwo rugo muri uwo muryango navutse rwose nsanga ababyeyi banjye ari abakristu cyane abakristu katolika bantoza ubukristu namenye rwose nakunze Yesu Kristu na Bikira Mariya nkiri mu rugo iwacu nibo bantoje kuvuga ishapuri cyane rero numva narakuze mpabwa umunsi nabatijwe numva narabatijwe naravutse ku itariki ya 21 nkabatizwa kuri 27/28 primaire nayize mu bigo bya mu kigo cy'ababikira cyari imibirizi nibo cyane bamantoje gusenga njya muri korali y'abaririmbyi twiga sixième primaire ariko nta muryango icyo gihe imiryango yasaga nitavugo cyane imiryango ndavuga ya kiso katolika ngiye secondaire ahubwo ngeze mu bihaye imana muri secondaire niho urebye nabanye muri ejo wa Mariya ejo de Marie niho muryango nabayemo ndi kunyundo nika kunyundo muri scientifique muri 1984 niho naje mu byukuri kwinjira mu muryango w'umutima mutagatifu wa Yesu eba bisa n'ibyari byarasenyutse noneho muri Sainte Famille umuryango mutagatifu ni naho kuko urumva iki gice ntuyemo kiri mu kibarirwa muri paruwasi ya Sainte Famille ubwo rero nakomejeho umukristu wa Sainte Famille icyo gihe cyose numvaga mzaza mu gitondo nazumvaga Sainte Famille noneho mbo rero njya mu muryango w'umutima mutagatifu wa Yesu ndetse rwose nkubwiramo hari rukomeye nabayemo umuyobozi ku rwego rwa paruwasi ariko cyane cyane nyuma ya 1994 mu 1990 no kuva nyuma y'intambara no byarakomeje mba umunyamutima rwose noneho ariko intambara ya 1994 irangiye niho urebye nabaye natorewe n'ubundi nayoboye umuryango ku rwego rwa paruwasi ya Sainte Famille ariko noneho bajya amaparuwase ajya kwisuganya bajya kuntorera kuba umuyobozi w'umuryango w'umutima mutagatifu wa Yesu mu rwego rwa diyosezi ya Kigali naruyoboye imyaka 6 uwo muryango mu buryo bwa diyosezi ya Kigali ku buryo amaparuwase menshi cyane ya diyosezi ya Kigali amenshi yose nayagezemo ku bw'ubutumwa bw'intwarane gaje urebye bwatangiranye n'ukwezi kwa 5 2006 ukwezi kwa 5 2006 icyo gihe nari nkiri mu buyobozi kuko urumva narakomeje nyobora umuryango kugeza nyine 2007 ariko hagataho ubwo butumwa bw'intwarane bwarajemo navuga ko ari uburyo bujimije kuko ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 5 ubwo nari nkubutse mu ngendo ndumva narahagaritse ingendo kuri 30 ko cyagenda nari mvuye za busasamana ari kuwa 6 ku cyumweru njya mu misa bisanzwe icyo gihe korari y'umuryango w'umutima mutagatifu wa Yesu twagombaga kuririmba misa ari ku cyumweru turayiririmba turataha naniwe nyine navuye muri ubwo butumwa za busasamana
kwa mbere hari tariki ya mbere urabizi tariki ya mbere sikwezi kwa gatano ni konje eh numva misa sainte famille ngibisanzwe nari mfite rafta akantu ka groupe restreint mu kinyarwanda mbabare aka groupe gatoya twagombaga guhura nyuma ya misa tu tukasuzuma kabazo gatoya kariko kari mu banyamuryango bacu eh kwa nuko kubunga utuntu numva ahantu hari abantu noneho muri icyo gihe twagomba guhurira ku mashuri ari munsi ya Saint Paul ya paruwasi no baracyari turahura mpamisa batangiranye bagenzi bandi batangira kuvuga babiri nyine batangira kusigana avuga ko bapfuye kugira ngo dufatanye nk'abanyamuryango basenga twungane nyine utwo tuntu tuvemo umwe mu bavandimwe ajya gusaba mugenzi we ati kugira ngo numve koko ko ibyo umbwira ari ukuri ati fata bibiliya uyirahirireho ati kuko nanje yo nshaka ko umenya ko abana banjye bambwiza ukuri ati ndababwira ngo barahirire kuri bibiliya ubwo ako kanya koko mugenzi wanjye uwo nyine wasabwaga kurahira kuri bibiliya yarahagurutse nicyo nibuka afata bibiliya agiye kuzamura ubwo nahigize ngenda icyo nibuka gusa nzi ko nagarutse mu muntu mbona abantu bandi iruhande babandi nyine mfite intimba nyinshi cyane numva umutima ugiye guturika kandi n'amarira menshi cyane yatembye noneho ariko muri iyo myumvire muri icyo cyose ijwi ryavuze rivuga riti ayo ni amarira y'umubyeyi ububabare burindwi ubabajwe n'uko n'amakimbirane urwango inzigo urukundo rukeya mu bakristo basenga ati no gutinyuka ikidatinyuka cyagomba gutinyuka kurahirira kwe ijambo ry'umwana wanjye mukeya ubwo rero ibyo nibyo nanjye muri ekstase nibyo ijwi ndaryibuka ariko ntumbaza aho ryavaga ubwo rero ntumbaza ibyakurikiye niba bariyunze kuko ibindi ntushobora kubimbaza ibyabaye inyuma n'ibyabaye mbese nagiye simbizi ubwo rero na twageze twarahagurutse barambaza baragira gutya ku mutima kuko naratsimbaga cyane ubudahagarara twaje guhaguruka ariko ntabwo numvise bavuga ngo turabababare nyine nta kindi kuko nagiye mu bundi buzima no mu kugaruka nagiye mu bundi buzima numva ntari ntameze neza twararangije imva aho ngaho abandi abantu benshi batahaga muri za Kiyovu na hehe ngenda manuka hano ku murima ubwo rero urumva nari mfite umurwayi nagombaga gusura warurwariye hariya kwa Kanemba nagiyeyo ariko ntameze neza kuko nibuka ko uwo twari twajyanye gusura uwo murwayi yamanuye mu maboko yamanuye n'umunantwaye mu maboko ubwo ni ku wa mbere kwa kabiri njya ku kazi ariko nkagenda numva nsa n'utwawe n'umuyaga nagenda navaga hano n'amaguru nari nduya aha rwose nkanyo akakayira mwanyuzemo nkazamuka ngumva ndi muyaga uri kumpuha ngeze ku kazi urabizi nyine nubwo turi abakera ariko orudinateri zaje tuzireba ni ukuvuga icyo gihe nari natakoreshaga orudinateri ngafata suri nkumva suri irijyana ikijyana ngabo nkumva nyine mu kaboko ari ikintu kidasanzwe kamuse se ikintu nabaye iki numva nda ahandi hantu ntazi nagiye nyine yo guhera icyo gihe kuwa mbere kuwa kabiri mva ku kazi ntabwo nari mu mana kuwa gatatu noneho mu misengere naho kuko abana nabyaye bari baramenye nabo bose twajyanaga mu misa kandi nimugoroba mbere yo kuryama tugasengera hamwe ubwo kuwa gatatu rero turi mu isengesho rya nijoro nabwo niho nongeye kujya anexitaze nshiduka ku wa kane ndyamye ariko ntakivuga ntavuga rwose habe na gato
nirirwa ndavuga ndagenda njya ku kazi sinagiye ariko barambaza nibiki nkazunguza umutwe nta handyaga nafunze ijwi cyakora nkandika ariko icyo giye kuwa kane ari mfitanye gahunda n'umupadiri na kuri Saint Famille tugomba gushyira uwo mukristo arubariye kwa kanemba amasakramento narusabye ndavuga ndese kwakoreraga hano mu mujyi hano hari hano hari kotire y'amabati hano hari iriya serikreye y'amazu bagomba kuzobaga no kwakosa twakoreraga numva kumanuka kujya Saint Famille byari binyoroheye noneho ntandikaga papuro saa yine kuko ariyo gahunda nawe mfitanye n'umupadiri kumufata hariya tukajyana harya inyuma mu gika nyine guha umurwayi amasakramento naragiye ntavuga ngeze imbere ya padiri ndavuga fungu yijwirira ko padiri yambwiye aturaje nti ndaje kandi muri icyo gihe cyose naravuye mu rugo ntavuga ngeze imbere ya padiri ndavuga turagenda ikintu yamuhaye penetensiya gusigwa kw'abarwayi n'ukarisiye turazamuka nge sinakomeje ngo ngenda muri kuri paruwasi urareba ka kaguni kari imbere ya hoteli twaratandukanye padiri yinjira hariya Saint Famille nanjye ndakomeza nzamuka rompo ngira ngo ngaruke ku kazi ijwi rirongera ririmbana ngeze ku kazi ndavuga biranga ngo niriwe gutyo nata kwa kane ngoro ndaryama ntavuga kwa gatanu sinashoboye kuva mu buriri kwa gatandatu sinashoboye kuva mu buriri ku cyumweru ntarya ntanywa kuko nyine sinigeze mva mu buriri sinigeze mvuga abana babibonye gutyo biba gutyo ku kazi batelefonye baravuga abana baravuga ngo narwaye ntacyo bari kubwira kuko nanjye sinashoboraga no kubibasobanurira gusa bibaye ku cyumweru kuko numva nari mu muryango w'umutwa mutagatifu wa Yezu noneho kwa gatanu bahari imboneka y'ukwezi abanyamutima ku Saint Famille barambura bajya kumenya ko narwaye ku cyumweru rero ngo mu misa ya gatatu irangiye hari kuko bangezeho ngo mu masaa saba saa munani umuhereza w'ukarisiya aje kumva ukarisiya ndarindyana bambu ukarisiya yazanye n'abakristo bagiye kuri batatu babona banyicaye imbere mbareba ariko ntabwo navugaga nka saa cyenda nibwo bavuga ko ijwi ryamvuyemo ryasohokeyemo rikavuga ko ari Yezu Kristu w'i Nazareti wabasha gutangaza urumva ijwi iyo ryavugaga kewe ntabwo nashoboraga kumenya ko ijwi ryavuze ariko nabwo icyabaye aho ngaho ni uko abakristo bari aho bahawe ubutumwa bakanabwirwa nyine bitagenda n'iki Yezu umutima mutagatifu babajwe n'uko abantu ubaha umutima we kandi mu by'ukuri batawubaha kuko ingeso zirakomeza zikaba nyinshi ko umutima we mutagatifu ushavuye ko nubwo bari mu muryango ariko baturuna tuto turi uyu mutima ko batinjira mu mutima wa Yezu ngo bawuhoze batakora icyo bagomba gukora abavuye aho rero nibo batashye nibo bagiye kuko bari abakristo bari baje konsora njyewe ndakomeza ndyama aho ngaho ntavuga ntarya ntanywa ni ukuvuga buracya ku wa mbere sinashoboye kujya ku kazi sinashoboye no kubyuka mu buriri icyaje kuba gusa ni uko numvise gusa njyewe mubasha aho nari ryamye ku buriri butanda ngo hasi nguye hasi ahubwo noneho ngaho kuri uwo munsi ubwo urumva ko hari itariki ya munani kuwa mbere ku itariki ya munani ku cyumweru ari itariki ya karindwi itariki ya munani kuwa mbere rero niho mu by'ukuri Yezu Kristu yanyigaragarije ariko amprive nta wundi muntu wari uhari ariko mu gitondo w'ihangu aho nari ndyamye aho ngaho hasi ku isima niho rero yanyigaragarije aranyibwira arambwira ati ndi Yezu Kristu w'i Nazareti ni njye tumaranye iminsi ni njye wari wagutwaye ariko ku mpamvu z'iki ku mpamvu z'ubutumwa ashaka kuguha arambwira ati ndi nyir'ibiremwa kandi nyir'ibiremwa ntasaba uburenganzira ku kiremwa cye
Sanu wagufashe ku ngufu ariko impamvu nuko watembereye igihe kirekire unyigisha wigisha umutima wanje mutagatifu ariko kugeza ubu ngubu uwo mutima wanje bakaba bataramenya kuwakira ngo bakore ibyo jaka ati none rero kubera ko wanyigishije nje kugukoresha ibyo wigishije kugira ngo bishyirwe mu bikorwa nategaga amatwi arambwira rero nje kugira ngo tugendane icyo ngiye kubanza kugukoraho ni ukugusukura gukurikiremo nibyo koko waranyigishije wumvikanisha umutima wanjye mutagatifu ariko kandi ntabwo bawusobanukiwe noneho ati nawe rero uri umuntu amakosa ntiyabuze cyo kugusukura icyo nabonye asukuza nuko nabonye ikiganza kindamburo nono nsa n'ugurumana umuriro anyuhagize umuriro kibatsi cy'umuriro umubiri wose abona ari indyamye sinacyo ubona ndakongoka ariko bihera ku muro ku maguru kugera ku mutwe amaze kunsukura arambwira turasukuye kandi ubu ngubu ureze wese niyo mpamvu rero uhamagarira ubutumwa bukakaye ubutumwa buzaguteranya ati acira iki gitabo cya Yeremiya ntabwo nari kucyakira gihe nabonye akiza gifite cy'umuzingo munini w'igitabo arakizana mbona akishyize mu kanwa ntumbaze aho cyagiye ubwo narabibonaga ehe igitabo cyose kindangirira mu kanwa arambwira ati nkugize Yeremiya w'iki gihe ati impamvu ngugize Yeremiya ni uko ubutumwa ibyabaye kuri Yeremiya w'umuhanuzi nibyo bizagusohoreraho uzatotezwa cyane kubw'ubutumwa atari guhumura nzabyirangiriza nirirwa umunsi wose gutyo abanyeshuri basanze nkiryamye aho hasi arambwira ati nyuma y'uko maze kukomeresha ubuhanuzi bwa Yeremiya ngiye kukwambika ububasha uzagufasha muri iyo nzira ya gitumwa arambwira ati zana ibiganza ibiganza ndibuka ko nabizanye ndabirambura ikiganza kinsiga amavuta ahasiga amavuta ubwoko butatu arambwira ati iki kiganza cy'iburyo nicyo kiranga ikiganza cyanjye cya kindi mpesha umugisha ibintu byose amavuta rero yansize ya mbere yari amavuta nyine yo kunsukura ahumanura ibiganza byombi noneho andi y'ubwoko bubiri yasize amavuta y'ubutore nyine ya gitumwa y'umugisha n'amavuta y'ububasha byibuka nubu nyine ibicuro biracura rwose nkabyumva aho yasize amavuta n'ubu ntibivaho amavuta narabonye ikiganza cyasize narakibonye amaze kubinsiga rero arambwira ati abantu barahemuka kugeza ubu nagiranye amasezerano n'abantu ariko abantu bagiye bambera abahemu ati none nemeye kugirana amasezerano nawe ukuze washatse ukabyara sinyobewe kwa padire bariho sinyobewe kwa bukira bariho ariko ni wowe nahisemo kuko urugendo wagenze mu by'isi ngira ngo ruzatuma utampemukira ariko arambwira ati ariko kandi birashoboka nawe ku isi yakuvuruga nk'uko yavuruza abahanuzi nawe ukampemukira none kugira ngo utazampemukira aya mavuta ni isa y'ububasha niyo
nkwambikiyemo ububasha ku buryo jyewe ubwanjye Yesu Kristo Nazareti nzagukoresha. Nzagukoresha mu bubasha bwanjye ku buryo utazashobora kumpemukira. Nuko icyakora ati ndagirana amasezerano nawe. Icyo yakoze ni iki? Yafashe mu kiganza cye agishyira ku cyanjye ikindi arakirambura. Avuga ati jyewe Yesu Kristo Nazareti giranye nawe amasezerano kuri uyu munsi ko ntazaguhemukira. Umunsi urarangira kuko icyatinze cyane ni uko kunsukura, icyatinze cyane no kunsiga amavuta, wansigaga amavuta ubwoko bumwe akabanza akansobanurira ndetse akankoresha imyitozo cyane cyane cyateze n'amavuta y'ububasha. Amavuta y'ububasha rero niyo yabanze kubishyira mu bubasha, urumva, kuko n'ubundi nari muri ubwo bubasha kuko ntabashoboraga kunterura hasi. Nyine kuri ubwo buriri ntawashoboye kunterura, naho hasi ntibahanteruye ntakuwe, nuko navuye muri ekstase aba nige mvanamo kandi nagomba kwa kabiri mu gitondo narajya hasi ku isima. Nuko byatangiye rero, urumva kuwa mbere habaye ibyo, kwa kabiri tukavugana ariko noneho ijwi ku ijwi akanyobora akambwira ati mu gitondo cyo kumva numva arambwira ati byuka ndavyuka nagenda ndoga njya ku kazi. Ariko ku kazi ntabwo mu by'ukuri yari njye nari muri iyo ekstase, kuko ibyo nakoze ibyo nakoraga mu kimuntu ntushobora kubimbaza. Babonaga ndaho ngakora ibyo mba gukora ariko nta kuvuga nta kugira gute nawe, ariko mfite ijwi ariko ntarashobora kurya no kunywa. Umva narariye nko kuwa gatatu, kuwa kabiri naraje icyo ntaranyamanya namwe agatasi cyo gere none yatangiye kunyobora rero icyo kurya. Akambwira ati urafata iki ngiki, akaba ari cyo mfata. Icyo kunywa akambwira ati unywe agatasi gatoya gatoya akamata akaba ari kunywa. Naba ndi kurya akambwira ati rekeraho, narekeraho anyobora gutyo icyumweru. Ariko muri icyo cyumweru uko ni ukwezi kwa gatanu, ukwezi kwa gatanu rero habayemo ibyo bimenyetso byose, noneho hajya no kongera kumbwira ati reka nongere nkwigaragarize. Ubwo ni mu ijwi noneho ajya noneho kunyigaragariza, asa ndamwibuka rwose ameze neza cyane, yicaye ku ntebe ndeba cyame kubonamona nyine intebe iramanutse yicaye imbere yanjye ku ntebe yambaye nyine cya gishura cy'ubwami nk'inkoni mu ntoki ati ndi umwami w'abantu Yesu Kristo w'i Nazareti umwami w'ijuru n'isi. Ati nagira rero nkubwire ko tuzagendana muri ubu butumwa bwose afite iyo nkoni, noneho n'ikiganza cye kimeze gutya tuvura gutya mbona nk'ubone ya ngofero ya cyane mbere yari yanyigaragarije ari umusore usanzwe nyine w'ububasha nk'uko ntabwo amashusho amugaragaza uko ameze kandi noneho ntabwo ari wa muzungu w'umweru, ntabwo ari wa muzungu w'umweru n'ikiganza ubona kiba kiriho urumuri nyine kiza cyane kirabagirana kandi n'intoki zagukoraho ukumva zitari kugukoraho neza. Amavuta ariko nkayabona ko ari kuyasiga mu gihagararo rero nta ubona ntabwo abahagaze ku butaka ntabwo nge nari ndyamye ariko nguko yambagare mbere yuko ukabona aragarukira ngahangaha noneho akunama nyine no kuvuga. Nubwo amenshi igitabo cya Yeremiya yarunamye yakizanye mureba agera gutya mbona akinzosetse mu kanwa ndyamye ku isima. Ubwo abengerana no musore mwiza ubengerana utashobora kuvuga, ntabwo ashobora kuvuga ubwiza bwe kuko abari mu rumuri rukeye rugenkemuye ku buryo ubu figure urayibona ariko ntushobora kwifata ubona ari figure nyine iri mu rumuri rurabagirana. Ariko akavuga ukabona aravuga ukamwumva ukavugana uko mu butumwa rero ntiyambwiye ati nguhaye ubutumwa ubu n'ubu, yarambwiye ati kuko yavuze ati nkwambitse ububasha muri ubwo bubasha n'inge uzagukoresha, ntabwo uzikoresha ibyo uzaba ugomba gukora nzabikora muri wowe
muri cya kindi kuko yavuze ati nguretse ukabikora isi yatuma nyine udakora ibyo nshaka ati rero uzajya ubikora mu bubasha bwanjye nibyo rero guhera icyo cyumweru cyamaze kubimpa no kunyobora natangiranye n'ikintu kitwa ububabare ububabare nkajya mva ku kazi nagera mu rugo ngahita njya muri bwa bubasha rero ya ecstasy ngakora inzira y'umusaraba mbabara cyane nikubita hasi impongerera ku buryo mbese namaze igihe kinini nk'ukwezi kwa gatanu kose ndara hasi ku isima kandi nabwo ku isima nkarara nko munsi y'urugera mwansanze munsi y'urugi nyine hasi ntacyo niyoroshe mvuga iki mvishapure inzira y'umusaraba gusa ibyaje gukurikira byaje kumenyekana ubwo ni iki ampa atangirama impano ya ubwo rero nahise ntangira n'impano yitwa impano y'ubuhongerezi impano y'ubuhongerezi ni impano y'ububabare kwakira ububabare ubabare buhongerera ibyaha bityo ugasabira abandi niyo ngiyo yo kubana n'ububabare bugaragarira amaso cyangwa se butagaragarira amaso ubwo bubabare nicyo cya mbere yampaye antangiza gutyo rero nsiba no kurya nkarya ku wa mbere kugeza kuwa kane nimugoroba kwa gatanu no kuwa gatandatu ngasiba nkongera akarya ku cyumweru muri ubwo bubasha ni inzira yari yanshyizemo ku buryo utashoboraga kumva ibyo ngo nshobore kubirya no kurara hasi ku masima sinongeye gusubira nasubiye ku gitanda bitinze noneho muri icyo cyumweru rero atangira kunkoresha rero imyitozo y'ububabare inzira y'umusaraba ngakora inzira y'umusaraba nagera Yesu itura hasi bwa mbere yatse umusaraba akankoreza ikintu cy'uburemere ngahetamo ibitugu nkabyumva ko mbetse ikintu akambwira ati uwo ni umusaraba nuko nari mbabaye nk'uwo musaraba ngahetama neza neza nkumva rwose mbetse ikintu ku mugongo wowe utareba ariko abo dukorana nyine ukabona rwose mbese ibitugu nyine narangira kandi ava ugwa rya mbere ngikubita hasi byanze bikunze na n'ubu niko bimereze nuko bimera neza y'umusaraba nuko n'ubundi nkikora cyane n'ubwo bubabare ubwo rero twagira Yezu atamiriza ikizingo cy'amahwa nkumva ikizingo cy'amahwa neza neza kirantamirije ububabare bwinshi ariko na n'ubu ubwo bubabare ndacyabugenda bufite ndabwumva ikizingo cy'amahwa cyane na ya ntambwe ati ikizingo cy'amahwa nicyo kintu cyambabaje niba arindwi byambabaje umusaraba ntiwambabaje nk'ikizingo cy'amahwa ati kuko ni ubugome abantu bangiriye batigeze bagirira undi muntu ati nasanze abaromani babamba abantu ku musaraba bazika ku musaraba atari ku kizingo cy'amahwa ntacyo nasanze nta n'undi bongeye kugikorera nyuma yanjye ni ubugome bukakaye cyane abantu bankoreye bangirira ikizingo cy'amahwa icyo kizingo cy'amahwa rero icyo cyumweru by'umweru byakurikiye rero yankoresheje iyo myitozo y'ububabare kuvuga ishapure y'ububabare nzirikana ijambo ry'imana ayongera nyambika impano y'uburondozi impano y'uburondozi rero niyo yambwiye ati ntizakakaze abantu ni nayo yahereyeho nahereyeho gutoterezwa cyane kuko nyine muri iyo minsi nibyo koko abagenzi banjye baransuraga ngava ku kazi bari baramenye ibyambayeho kuko abavuye aho cyumweru barabivuze baravuze ngo agata yafashwe n'ibintu tutazi ibyo ari byo hari amajwi yamuvugiyemo umugabo n'ibyo byose barinda babigeza ku kwabapadiri ariko ntacyo byandwagire naje kumara icyumweru usanga abantu benshi barabizi ko njyewe hari ibintu byambayeho natambuka abakirisitu nkabona baranyitegereza rero cyaje gukurikira nuko hari umuvandimwe wanjye twasangaga mu muryango w'umutima mutagatifu wa Yezu nukuba yaransuye ansuye ya mpano y'uburondozi imukorera noneho ararondurwa ariko ndamwibuka twicaranye gutya ibyavugaga byamvagamo kuko n'ubundi bimva ku ubu ngubu ariko noneho ubuzima bwe bwose kugeza aho nagiye mu buzima bwe purive umugabo iki kandi umugabo sinarimuzi nuko yapfuye sinarimuzi ariko noneho agaragazwa icyishe umugabo we n'indwara nawe arwaye kandi atayizi atarayiyumvaho bitera amahane bitera akavuyo ndetse dutandukana arakaye cyane ndamwibuka ko yarakaye
ati wambeshe yeye wambutsi bitari byo ngase ndavutsi biye nkumva atari nje wabu nyine urumva mvuye kuri stage akambira ngo ngo navuse na kava ndariko ni ibiki navuse ko numva kandi twicaranye gutyo okay iyo rero niyo mpano cyane yanashakuje ara bitera managenda bivuga ko njewe kugeza ubwo bigeze ku paruwase abapadiri barabimenya baranantumira mu nteko y'abanyamutima bavuga ko navuze mugenzi wanjye nagize gutenda babwandi okay niba hari ijwi ryavutse muri nje ntabwo ari nje wavuze kuko urabizi sinzi umugabo wawe sinzi aho yapfiriye sinzi niba rero hari ibyavuzwe ntabwo ari nje wavuze ngo nisabe imbabazi ntabwo nasabe imbabazi cyane akoze mu nyamutima rwagati ubona padiraho ubwo rero nuhu nahereye ubwo abanyamutima barandoteza cyane bigera mu bakristo ndetse kugeza ubwo padiri abapadiri banyandikira urwandiko sinzongere kuyobora umuryango w'umutima mutagatifu wa Yesu cyangwa kugira inyigisho ntangamo kugira ngo ntayo cyo umuryango ubwo biracyari 2026 mu kwezi kwa gatanu kwa gatandatu kwa karindwi ariko ndakomeza mu nyamutima none byaje kuba ko rero iyo mpano yaje kugaragara abaje bose kunsura bakarondorwa baka ariko impano y'uburondozi rero icyo gihe narayihawe ntabwo impano y'ubuhanuzi ko nyine nahawe gita ubuhanuzi bwa Yeremiya impano y'uburondozi itandukaniye n'ubuhanuzi nuko uburondozi bureba etat de grâce tayo yaro reba roho kuvati roho yawe kubera ko yari yambwiye ati ikinzanye cyane cyane nuko ivanjiri ishyirwa mu bikorwa ati muravuga ngo murahinduka ariko ntimuhinduka kandi arongera avuga ati ikitubabaje ngewe na mama nuko twabonetse ahantu henshi cyane henshi avuga Fatima avuga Rurude avuga Kibeho ati ibyo dusaba bishyirwa mu mpapuro bikavugwa mu magambo ariko ntibije ku mutima ngo bikorwe ati twasabye guhinduka tere kuri Rusiana senta tuvuga ko isi yuzuye ibyaha ntabwo abantu bahindutse none rero na Kibeho twasabye guhinduka ntabwo abantu bahinduka barasoma ubutumwa bakasinga mu bitabo ejo bakavuga ishapure ejo bundi bakabayiretse ati nkungu ubutumwa bwa Kibeho abakimukurikiza ni bake cyane ati none ndaje ngo tugendane ubwo butumwa bwose nasabye bujye mu bikorwa noneho abantu bahinduke bahindutse iyo mpano rero y'uburondozi niyo ngiyo ifasha abantu yaravuze ati hahirwa abafite umutima usukuye kuko nibo bazabona Imana nimutagira umutima usukuye utanga icyaha ntabwo muzabona Imana gusenga no guhinduka birajyana kuko isengesho nta kindi byagombye kumarira umuntu ni ugufasha guhinduka ubwo rero iyo mpano nayo iyo rero abantu barazaga bakabwirwa uko bameze mu mibanire yabo n'Imana iki gihe wakoze iki ababyakire bakabyakira batabyakene bo bagendaga nyine urumva bavuga ko nasaze amashitani yarambonekeye iki byinshi cyane okay bo bigera rero urumva ku rwego rwa paruwase ku rwego rwa kiliziya abakristo byose iyo mpano rero ni nayo cyane ya interagisha n'abantu ariko ikundwa n'abantu yangwa n'abandi abantu ugasanga baraza ababwiwe nyine ibintu bakabyumva bakabyemera bo bakagenda bakarishya abandi ushaka kuza kaza tugakorana isengesho rya nimugoroba aho nari ndi hano mu rugo kuko nateka byose nasengaga mvuye ku kazi ku buryo byageze nko mu kwezi kwa 12 hari abantu nk'abantu 8-9 biyemeje kugendana nanjye buri mugoroba mu isengesho muri iryo sengesho ariko noneho njya guhabwa n'impano yo gusabira abarwayi ni ukuvuga ko uwazaga afite arwaye ubona impano y'uburondozi ni ugusoma ibitabonwa n'aya maso noneho ugasa nyine ntubirebera mu ndorerwamo y'ijuru bo bikorwa n'ijuru ntabwo ari wowe kuko ntarebo twaba tuba turi kuvugana ifishi yawe nkayibona yose nka wawe kuva uri mu nda ya mama wawe nkavuga ati no mu nda ya mama wawe wari umeze utyo byose bikaza urumva ni Yesu ubikora rero ntabwo umwana w'umuntu yabikora
ariko iyo mpano narayambitswe ndetse haza iyo nyina y'ubuhanuzi kubwira umuntu dore ibikuri imbere ari kuri musenge dore ibikuri imbere kugira ngo ubujyanama ukagirwa inama y'ukuntu agomba kwifata mu minsi iri imbere kugira ngo urumve ubuhanuzi rero bubona nyine n'ubundi ibitagaragarira amaso ari biri imbere ku buzima bw'umuntu naho uburondozi bureba cyane cyane ubuzima bwa roho ibyaha ebese ingeso cy'ibyose bijyanye n'ubuzima bwa roho noneho ubuhanuzi n'imibereho y'ubuzima bwo ku isi urumva ko gihe Yesu Kristo aza no kuvuga hageze kwa gatandatu ari kwa gatandatu Bikira Mariya na waraza ariko icyo gihe aza ababaye cyane abwira ko nyine ari Bikira Mariya ubabare burindwi wigaragaje kandi kwa shavujwe nuko nyine uko agenda atanga ubutumwa ku isi bigenda bihira mu mpapuro n'ababikurikije bakabikurikiza igihe gitoya noneho ntibigumeho ati rero nanjye nkuko ndatana n'umwana wanjye kuko ndatana n'umwana wanjye nanjye nje kwibutsa cyane cyane intwaro y'ishapure natanze Fatima nkayitanga kibeho nshaka kugira ngo muhinduke ariko kugeza ubu ngubu abantu bakaba batahinduka n'abahindutse uyu munsi ejo bakongera bagasubira muri cya kibi ubwo rero aravuga ati nje kugira ngo noneho tugendane ishapuri ivugwe buri munsi abazagukundira tuzabana irozari yongera ivugwe buri munsi ati ko nayisabye Fatima barayivuga ariko abantu basa naho batangiye kuyibagirwa ati kibaho nayo nubwo nayitanze abantu batangiye kuyibagirwa ati urandagira ngo ahangaha hajye haturirwa rozari ya buri munsi hajye haturirwa rozari ya buri munsi kugira ngo ibyo nasabye kibeho na Fatima bishyirwe mu bikorwa iyo rozari izaberaho gukomeza gusabira isi kugira ngo nyine abantu bagende bahinduka kwa buri munsi nawe rero atanga iyo mpano y'ububabare abasendera kugendana nawe muri shapure bazahabwa ububabare bugaragarira amaso n'ubutagaragarira amaso bazemera kubaho muri ubwo buzima bwa rozari iturwa buri munsi itavaho buri munsi agera naho atanga gahunda yayo atanga isaha nono atanga ndetse nuko icyumweru kizajya gikurikirana muri iyo rozari ntagatifu ayongera yibutsa ishapure y'ububabare ati ishapure y'ububabare yo imaze kwibagirana kandi narayitanze ikibeho ati rero ishapure y'ububabare hazajya haba ishapure rozari ya buri munsi habe n'ishapure y'ububabare ya buri munsi noneho Yesu Kristo icyo we yaje yongeraho impuhwe ati ni ukuvuga rero iritsinda cyane isengesho rituranga mbese umurongo wacu w'isengesho ni ukuzirikana ijambo ry'imana rozari ntagatifu indamukanyo ya saa sita saa kumi n'ebyiri ngende indamutse ya marayika impuhwe z'imana za saa cyenda nibwiriza niwo murongo wacu wo gusenga noneho ni ishapure y'ububabare tugasabwa rero igitambo cy'ukaristiya kwaraniye iki wa mutima usukuye kuko ngo ntushobora gusengera ku kibi ngo uzaronke icyiza kandi nabwo ntushobora gusengera umuntu wowe uri mubi wowe utari yane tatu grace ni ukuvuga rero bisaba kugira gute nawe ubwawe kubanza kwisukura noneho ukabona gusabira abandi kuko isengesho mbere na mbere rigira akamaro urivuga kugira ngo icyo waronse ubone no kugiha abandi wowe ntacyo ufite ntushobora no kugitanga rero nicyo twasabwe niyo nzira y'isengesho noneho muri iryo sengesho rero hakomeza hagakora za mpano ya mpano y'ububabare ya mpano y'uburondozi ariyo ifasha abantu no guhinduka kuko abantu uwera abantu ukize gutyo ukakorera isengesho ukabona ifishi uramubwira ati ariko dore imana iragusaba guhinduka naha aragenda akisura kandi akaza kukubwira ati bya bindi byangiriye akamaro hari benshi bakunze iri sengesho kubera iyo mpano yo gusoma ku mitima cyane ubona ariyo yabakuruye cyane niyo yaremye n'amatsinda hirya no hino noneho ni impano rero yo gusengera abarwayi
mpano wo gusengera abarwayi kuko Yesu Kristo yaravuze ati nazanywe na roho zanywa n'umubiri sibyo ntago nakiza kuri roho gusa nakije umubiri kuko umubiri watumye abantu banyegera kubakiza umubiri rero baranyengereye namara kubakiza ku mubiri nkabakiza no kuri roho umubiri na roho rero ntibitandukana niyo mpamvu nabwo rero yavuze ati ntabwo na nkashobora kuzabona abantu nakijije n'imibiri yabo ubwo rero barasengerwa bakira ku mubiri bagakira ari nabo baza bagatanga amatemwanya bagatanga ubahamya ku indwara zakize noneho ugasanga nyine amatsinda yaguce nubwo nyine nubwo imyaka yose urareba turi mu mwaka wa 15 2006 uyu munsi mu mwaka wa 15 nibyo koko twaratotejwe cyane ndetse ariko ntibicika kubera iki kubera ko hari ababonye mu ibyiza byabagira akamaro banabo bakababo bakemera kubabo ngabo ntibacike intege uko uko abantu bagenda buri munsi hagenda havuka ibintu bicupiza abantu mu buzima bwa roho bibinjiza cyane mu buzima bw'umubiri ubuzima bw'umubiri bugenda bugorana ku buryo nyine bibanda cyane ku buzima bw'umubiri ukasanga ubuzima bwa roho buraza nyuma ndavuga simvuga ko kugeza ubu abo nibura yurebye ntabwo navuga ku isengesho nta nubwo navuga ku butumwa bwapfuye ubusa ndabizi nahuye n'ibitotezo twahuye n'ibitotezo ariko abashoboye hariho harabo byafashije ahe nayo mpamvu nyine amatsinda yagiye avuka hirya no hino kuko iyo bitaba ibintu byafashije abantu ntabwo amatsinda yari kuvuka kandi mu matsinda nayo arimo nibereye hano i Kigali amatsinda yagiye avuka kubera iki abantu bagiye bafashwa n'izo mpano bagiye bazumva bakaza baza bafashwa nabo bageri babo bakarema itsinda rigakura nabo bakafasha abo bari kumwe itsinda rikongera rikagera ahandi waje hano akaronga naho akagenda agafasha abandi iyo bitaba ibyagize akamaro ntabwo ayo matsinda yari kuvuka kandi hirya no hino ko ntabwo nta hantu nagiye ngo njye gufunda itsinda ariko Yesu Kristo yaravuze ati zikorera muri ubwo bubasha ni ukuvuga ko abagiye baza bagasengerwa abarwayi cyangwa se abumvaga bafashijwe mu buzima bwa roho babwiwe baragiye barahindutse ni ukuvuga ko Yesu Kristo niwe utora kandi atora uko ashaka agatora igihe ashakiye agatanga n'uko ashaka bahabwa impano rero nabo bagahabwa izo mpano none izo mpano nizo Yesu Kristo ayobereramo izo z'ububasha n'ubundi aho bagiye mu itsinda n'ubundi bakayobora isengesho bagafasha abantu muri ekstase nabo bahabwa za mpano z'uburondozi ku buryo yavuyeyo ntashobora kukubwira ibyo yakuvuzeho kandi noneho abenshi baba bahumirije kuko hari ibyo Nyagasani yakoze ku buryo umuntu akora afunza aya maso kugira ngo abantu batagira ngo uravuge iby'umuziho kuko niba mwamwicaye hano ashobora kuvamo akagenda ntabwo atoranya niba afite ibyo agomba kubwira uriya ntabwo amwitiranya n'uyu nubwo atabareba abafunze amaso izo mpano rero nizo zakuruye abantu bakajya baza noneho rero niyo mpano y'ubuhanuzi abantu bakunda kuvuga ati nimudufashe nko kuri telefone nk'ubu n'ubundi nawe maze kubona telefone umuntu yaranterefonnye yambwiye ati umuntu ararembye numva ari kuvuga ananiwe kuvuga ati nyabuna ntabarira mama nturi Nyarusange mukanya maze kunterefona yambwiye ati nabarama numva ari guhebe bagira ari guhaguza ikintu uvuze nye ndamubwira nti mushyira telefone ku matwi tuvugane ndamuvugisha aravuga ndamubwira nti tuze za Yesu Kristo Nazareth ahita akira ni ukuvuga rero ni ububasha bwa Yesu bukora mema distance kuko ushobora gusengera umuntu ariko kuri telefone ariko mu buryo Yesu Kristo yabishatse Yesu Kristo ntayoborwa arayobora roho w'Imana twebwe dukunda kumunaniza dushaka kumuyobora aho dushaka oya roho w'Imana arigenga Imana irigenga iyo mpamvu rero rimwe na rimwe iby'Imana bitunanira ni uko tuba dushaka kugira ngo Imana ijye do not rokote ijye ku ruhande rwacu ijye ku ruhande rwacu kandi iyo yaravuze ati ndashaka ko mukora ugushaka kwanjye twebwe dushaka ko Imana ihengamira mu gushaka kwacu niho usanga
tugirana akantu kamana niza nyusanga tushaka kuraniza imana imana nayika igahagarara kuri position yayo ikavuga ati kora ugushaka kwanje natwe abantu ugasanga turagenekereza turashaka gukora ugushaka kwacu okay ubwo rero hari bya ari byagezweho bishishye ntacyo mfite kubacira ku rubanza ntabwo ingenewe nkanjye nk'umuntu sinacu rubanza kuko na Yesu Kristo mu gihe cye muri Bibiliya dusoma yarinze ava ku isi mu myaka nubwo Bibiliya yerekana ko yatanze ubutumwa imyaka itatu ariko muri iyo myaka itatu akaba yarakoze ibitangaza byinshi bigaragarira amaso bifatika nyamara abantu ku munota wa nyuma ari kwa Pilato bamuhisemo batora Barabasi aravungurwa Yesu abambwa ku musaraba ni ukuvuga rero n'intumwa ndetse zagize ubwoba ku munota wa nyuma zemejwe zahawe ubasha na Pentecoste roho w'Imana niwe wazimanukiyeho nyuma Yesu yarasubiye mu ijuru barakunda barigisha muri za mbaraga z'ububasha zatuwa nyine izo za mbaraga z'ububasha zituma natwe dushobora kuvuga izo za yambitse intumwa nizo natwaza atwambika ariko urabizi ko intumwa nazo zatoteje zikicwa batemera ko ari Yesu Kristo batemera ko nibyo bigisha ari bya Yesu Kristo na Paulo ndetse wari Sauli agahinduka ka Paulo nawe yarishwe yarabanje gutoteza intumwa Yesu yamubonekera nawe agahindukira kigisha Yesu noneho nawe kugeza ubwo amuhamije rwose akavuga ati Yesu Kristo wahambonekeye akigisha cyane ari nabwo inyigisho zikige zose urebye neza Paulo mutagatifu tugenderaho nawe yarishwe noneho tujya no mu bandi batagatifu nyuma yaho haba itotezwa z'abakristo bose baricwa batemera ko ari Yesu Kristo ntabwo byantangaza ariko ko nawe yaravuze ati uko isi yangenjereje ntamwe bazankurikira muzatotezwa ariko muhumure mukomere turi kumwe harahirwa rero uzihangana kugeza ku munota wa nyuma ku bwanjye njyewe agata ntawe nshira urubanza.